Murakaza neza, hano ugeze ni mu ijuru. Njyewe ni Marayika Gabriel. Ayo amazina yawe ni ayahe? Younger there today. Gerageza ukuntu ubivuga udashyiramo ibikabyo, uko urebye nawe nabyo byaguhanisha. Are you ready? Yanga, hano mu ijuru nta mikino tugira, ahubwo tuzi tubwire witeguye tukubaza ibibazo ushaka kuba twakubaza, tubone inyota yo kubabara cyangwa tuguhana. Nanjye naje kubabaza, muriteguye mbahe? Iki ceceka, tubanze tukubaze. None se kuki wirirwaga umusebya, umuhoraga iki? Umukobwa baramuhanze, ni igihangano uko umureba kuva ku zuru kugera ku gatafari. Bivuze ngo Knowless rataye ntabwo ari iye, niyo bamukoreye. Baramubaze shaho, buriya ni ikibagano kiri hariya. Tangiye kubeshya marayika. Knowless turamuzi neza, ni umwana mwiza, ntabwo yakihinduza. Turiya tubuno si utwe, yari afite utubuno duteye nk'utwayakuze. Turakomeza gutukana hano mu ijuru, turaguhana urubanza rutararangira. Yari afite agasura kameze nk'aka wa musobanuzi witwa Pipi. Twe ntawe tuzi, nta muntu n'umwe twohereje ku isi witwa Pipi. Ese ko ukomeje kumutuka cyane, we yaba se? Igisura sha gikanga, yacukura imyobo ya muviringa. Nugerageza kugumya gusebanya, turaguhana urubanza rutararangira. Ceceka, urakomeza kubigira uburambe se ku busa? Ndaguhereza umumarayika ushinzwe guhana akumanire, dore ko wananiye. Wa mugabo w'umukara arakubita igipfunsi, my friend is ni nkanjye wanyobeyemo, wanyobeyeho. Nakubwiye gabanya igikabyo, ntacyo uri cyo wowe, wowe igice. Younger there today. Nubwo witwa ko wageze ku isi ugashimisha abantu, ukabasobanurira filime neza. Niyo mpamvu nirirwa mbwira ba Pipi bose ntibave mu gusobanura, n'impano umuntu arabivukana. Iki cyarasaze, ubwo uri mu biki? Isuku ntabwo yemewe hano mu ijuru. Hari igihe nseka nk'abakire ntimukikanga. Ugeze mu isi wagendanaga na bande? Ni impirimbanyi. Imenyesha kuko aho wajyaga hose nabaga nkureba, wajyaga duhura no mu rwego bagiye kugura shapati. Aragenda sha uyu mugabo, narumiwe, niba ari amaguru, niba ari iki. Umuntu aratarasa ni nk'imbata. Muri aka kanya umureba hano i Nyamirambo, wazamuka kukivugiza ukamusangayo, wagaruka ugasanga yagarutse, arimo aratoragura, ni inkoko. Yanga, uranutse. Si ukubatuka, mbarasa ibyubahiro. Ceceka, nakubwiye kandi urakomeza gusuka ubusa, turaguhana. Njya nseka nk'abakene, mukanyigane, muracyakennye mwe. Biragaragara ko ukomeje kudusuzugura, turakohereza ikuzimu. Elite Home Entertainment Vantage. Tuzakomeza kwivugishwa ibyogeza aho ngaho, turagukubita. Bana, ukuntu narize kabisa. Amashuri yawe ntacyo atumariye. Ubundi ni iki kizima wakoze ku isi? Ni ukuzajya ntanga ituro ry'ishimwe buri cyumweru. Ceceka, kuko wajyaga mu rusengero nta maturo watangaga. Reka nceceke mba mwihoreye, numva agasuzuguro gashize imbere, dukomeze urubanza. Kumenya ko ndi umuhanga, mfite ijwi, ndavuga bagaceceka. Ceceka ari wowe cyangwa tuguhane bikurenge. Buri uko mvuze abantu bacecetse, menya ko nabashyizemo mwariho tayari ubu wabareba. Urateza ibibazo hano mu ijuru, abantu basubishijwe n'urusaku rwawe. Harimo abishwe n'umukambo. Agabanya amagambo, ngiye kuba nisohokeye, niba agasuzuguro gashize imbere ngaruke. Yicwe n'uburoro butasohotse. Ubundi urandutse. Ntabwo ngututse, nguratse ibyubahiro. Banza umbwire, ugeze ku isaha unywa inzoga zingana iki? Ni twinshi cyane, ariko nazisubira. Nyine mbwira zingana gute? Nyinshi cyane. Ibyo uri kunsobanura si byo nari ngusabye. Ese ubu wabuze icyo ubusobanuro buvuze? Mu kiganda byita ubuki, ubunyonyoko, nako ni ubusobanuro ubusobanuro babwita ubunyonyoko, igisobanuro ngo ni ikinyonyoko. Naje kubaha icyo kintu mu kigande, naje kukibaha. Niba banyoye urumogi California, niwe ugenda ukumva ngo ya umva imvura, umva imvura muri Ruraka i Nyamirambo, umva imvura, umva imvura, umva ari urumogi. Yewe, ni iki gihe. Cecekaho, ukomeje kudutuka turakwihorera. Aho ugeze umanuka hasi bagukubita inyundo 5000, nibwo utazongera kudusuzugura. Ntimukarwane.